niko ni nabyo kuko reka nkubaze nkawe usanze umukobwa yarabyaye abana batatu badahuje baza wamushaka byango yes nibyo ndikubwira ntago bishoboka ko abo bantu ko baba babayeho kugira ngo azabone umuntu umwemera mwite umugore mu rugo babigoranye niyo mpamvu usanga nibwo uzasanga hari igihugu gifite abantu benshi bo kwitaho kubera ko ba bantu bagakwiriye guhura bagafonda umuryango ariko bitewe n'ubuzima bishoyemo cyangwa se bagiyemo ntibashobora gufonda umuryango kubera ko nta muntu wamwemera niba yahuraga n'abagabo batanu ku munsi akagenda agabanya kuraho umwe umwe bijya kugera mu mwaka wose byararangiye bijya kugera umwaka ujya kurangira baragenda abagabo yararangiye ndose kujya atafata icyemezo ku bose ahubwo nimba yemeye icyaha avuga ati deja ndarangiye kereka aho ngaho kereka tuvuze nk'abantu baba babivuyemo bakajya mu gakiza kwitagakiza bakajya gukizwa ndebe nyabuna undebe umukobwa mwigurisha mugabanye ntagizo ari ingeso nziza siko mwebwe icyo mukora twongeye kubasuhuza mwe mudukurikiye kuri kamera za Kurikira TV urukumbuzi rwawe rubaye rwishe nimaze igihe mutabona interview zanjye ya nizere ko mumeze neza muri kwirinda COVID yes ndi kumwe n'umuntu hano ruhande rwanjye dushime Eric umunyamakuru mushya tugiye kuzadukorana ibiganiro bigiye bitandukanye aho utambonye nawe uzajya ugenda umuha mubona tugiye kuganira kuri topic ese indaya zibayeho zite wowe uraho ngaho dukurikiye kuri kamera za Kurikira TV indaya zibayeho zite sibwo ni indaya mu buryo bwa business ni ya indaya mu buryo bwa business ya indaya uzibona gute hano hanze indaya tuzi ko bamwe bakora umwuga uwo mwuga wo twavuga w'ubusambanyi nyine ariko kenshi rwo kugurisha imibiri yabo ase turebye buriya twabona binjiza gute okay ubundi uvuze indaya in general waba ushatse kuvuga abantu bicuruza harabicuruza biri official biri kumugaragara abantu bose bazi hari n'abandi noneho babikora mu buryo busa naho ari ukwihishira sinzi we dukuntu nabisobanura ariko ugasanga umuntu hari nka gurupe runaka baba baziranye abamwohereza mesaje bagahita bahura ariko hari n'abandi street hari ugerayo ugahita muhura muhita mukomeza ugahita umwishyura nose ubwo umuntu aba abayeho mu buzima bubi cyangwa urebye uburyo ushatse kuvuga wenda nko muri iki gihe tugezemo cya gihe turimo cya corona ubundi nibo bantu bashobora kuba babayeho nabi kubera ko ubungubu business ntago zikemewe cyane cyane nka ziriya abantu barakumiriwe kujya mu ntara barakumiriwe kujya hehe urumva rero cya kintu cy'uko abantu bari bisanzuye bidagadura ahanini wasangaga abantu bagura wenda n'abo bantu bicuruza ari uko bagiye mu myidagaduro bagiye mu tubari bakanywa bakanezerwa birenze urugero ugatahana n'uwo wumva wakunejeje umunsi nyine uko wamubonye ariko nk'ubu ngubu ibirori ntibikibaho niba bitakibaho rero ubwo bishatse kuvuga ko abo bantu ntago bakibona muri make bararagurije cyangwa babonye umwanya wo kurya amafaranga y'abantu kuko abantu nubwo twabonye umwanya wo kuba turi mu rugo ubungubu dutekereza reka nkubaze wowe umaze kugura bangahe ndaya ngiye numva ngiye buriya reka nkubwire tuve muri iyo ntuza iyo ngiyemeze gutyo indaya mu buzima busanzwe mbona kenshi zinjiza amafaranga uzizi utari kubundi wowe wazimenye ute mbanje mbona indaya risaba cyane kuko indaya urumva nzivugiye ngiye ku rundi ruhande kuri kote yabo kuko mbona nakandi hehe cyane ukurikije ikize kuko indaya nimba igenda ikabona n'uwo mugabo ikamuha agafaranga akakarya urumva numva nta kibazo cyaba bigeze wowe uri kuri kote y'amafaranga ariko ntiwita kuri kote y'ubuzima n'ubuzima bw'umu ese tuvuge ahuye na wa mugabo amuhaye amafaranga wenda muteye inda umwana azabyara nawe ubwe ntazamenya ngo ni uwande kuko barahuye uyu munsi yahise yigendera nta ndangamuntu ntiyamubwiye ati wenda nubyara uzampamagare bivuze ko umwana azabyara azahita
ubwo nyine nawe azababaye umwe mu banda zaba marine nkuko bandi bose baba marine. Okay, ndibaza se ni gute se yaba marine rega ari yubyarwa n'ubyeyi niba umukobwa tuvuge agiye kwicuruza gutyo aragenda agahura n'abantu benshi batandukanye none bwa buzima bayemo umwana aramubyara akamusiga mu rugo nimugoroba akajya muri kakazi ke asanzwe akora reka tukita kazi yakagezemo rero nta kindi kiba yakagezemo nta kindi kiba babana yasize mu rugo nabo barimenye nibo bagabundu uzasanga uwo yasize mu rugo nawe afite izindi dira ari gukina hari hanze niyo mpamvu rero usanga rimwe na rimwe njye ntabwo mbishyigikiye ahubwo leta yagakwiye gushaka nk'ibindi bintu bibabwira bagakora cyangwa se bashakira bagakora bagashaka indi mirimo bakora ariko itarimo itari biriya bintu byo kwicuruza ko biriya bintu byo kwicuruza birimo risike ntiwamenya indwara zivamo ura n'umuntu arwaye ikirwara runaka pa akaba arakigukubise nawe ukaba urakirwaye ndatekereza ukuntu mba mbona indaya nko mu tubyiniriro sindagira amahirwe cyane yo kujya itarajya mu wewe wagezeyo oya nge sindagerayo ariko uko bimeze kose wabonye ne n'ahantu abantu babyina reka tubyite gutyo kwabonye gusa indaya ziriho kandi indaya iyo ukenshi uganiriye nayo usanga ifite content ivuga ko we yumva ko nibwo buzima kandi yarimo aragaburira igaburira umwana we imwambitse ntacyo abuze ntiyakumva ko yajya gukora akandi kazi ntiwanamuha akandi kazi yumve ko yagakora yumva ko ubwo wa mwuga wo gucuruza umubiri we umunejeje reka nkubwire rero aho ngaho ubundi ikintu kimwe ugomba kumva wenda reka tukita akazi nk'uko twahereye tubivuga kandi nta kazi ushobora gukora ugakora n'akandi kazi yego kubera ko ntabwo wicuruza kuva mu gitondo kugera nimugoroba hari amasaha ashobora kubona akandi kazi akagakora byagera nimugoroba akajya mu bindi akajya muri ibyo asanzwe ajyamo ariko ku rundi ruhande biriya bintu ntabwo ari byiza impamvu mvuga ko atari byiza niyi igihe icyo ari cyo cyose biriya bintu biriho igihugu kizahora gihura nabyita nk'umutwaro wo kurera abana ariko mu by'ukuri bakabaye bafite base bazwi bakaba banditse mu irangamimerere nk'uko abandi babandikisha bakaba bazi ngo umwana ni uwa runaka rero iyo uwo mwana adafite se adafite reka tuvuge wenda na nyina rimwe na rimwe usanga ari we ugira gute urera igihugu aricyo kirera ba bana ubwo rero abadukurikiye kuri kamera zakurikira TV rero murabumva ko nawe nimba ushyigikiye indaya cyangwa ari inama waduhereza komenti yawe ni ingenzi kudukurikira siko kwiza bajye bandika muri komenti batubwire iki kintu turimo turavugaho kimeze urabyumva gute wowe urabyumva gute yes wowe uvuze ko indaya igihugu nacyo kijya mu kangaratete kuba kirera abana nibyo nari ndi kuvuga nyine igihugu kiri mu musaraba wo kurera abana kubera ko ba bana badafite base njyewe ba muravuze ngo ndazishyigikiye kuko kenshi mbona zimwe ziravuga ngo njyewe agafaranga karaza urumva nkabasha kuba narera umwana wanjye nkabasha kuba namurihirira ariko iyo si yo ngingo yonyine none se najya muri bya bikorwa byo kwicuruza akaguramo indwara wenda akaba ya iyo ndwara ihita igabanya ubuzima yagakwiriye kuzabaho niba byibuze yari afite ubuzima bwo kuzabaho imyaka nka 50 cyangwa 60 ibyo bita life expectancy mu cyongereza niba igihugu abanyarwanda bafite kugeza ubu wenda imyaka 48 nibwo mberuka niyo bashobora kubaho icyo gihe iyo arwaye ya ndwara ya myaka iragabanuka ikaba yajya no kuri 20 cyangwa 30 ibyo rero bihita bituma imirimo yari kuzakorera igihugu y'ubwayo igabanuka kuko umusaruro yari kuzagirira igihugu mu myaka 48 uragabanuka ukajya mu myaka 20 bikiyongeraho ko rero na wa mwana yari kuzarera wenda mubyaye afite se wa nyawe mu myaka 48 biragabanuka igihe yari kuzamurera kikaba imyaka 20 bivuze ko igihe ubuzima abayemo n'ubuzima azabamo mu gihe kiri imbere bwaragabanutse bitewe n'imirimo yagiye kandi kenshi hari igihe benshi baba badafite base bahuje basanga umwana uwo mukobwa ariko ni nabyo kuko reka nkubaze nkawe usanze umukobwa yarabyaye abana batatu badahuje base wamushaka byango yes nibyo ndi kukubwira ntabwo bishoboka ko
abo bantu uko baba babayeho kugira ngo azabone umuntu umwemera mwite umugore mu rugo urabigoranye niyo mpamvu usanga nibwo uzasanga hari igihugu gifite abantu benshi bo kwitaho kubera ko ba bantu bagakwiriye guhura bagafonda umuryango ariko bitewe n'ubuzima bishoyemo cyangwa se bagiyemo ntibashobora gufonda umuryango kubera ko nta muntu wamwemera nagwaza n'abana batatu badahuje base ngo ubone umusore cyangwa umugabo wakwemera kubarera ikibazo gikomeye itegeza gutegeka kujya kugira gute gushaka ba bagabo bakakurerera abana yego niyo mpamvu rero usanga ibyo bintu kubivamo rimwe na rimwe biba bigora yes noneho ari umuntu umwe twiyeze kuganira gatoya ambwira ku kintu kijyanye n'umuryango umuryango ntabwo ndawujyamo cyane mpamvu twavuze twazanye topic yo kuba tubona abantu bavuga ngo ni indaya bigurisha muri makeya kugira ngo tuganireho tumenye se ariko uyu mwuga w'uburaya umeze gute hano hanze ubu ngubu rero ibintu byose byabaye digitalize nk'uko abantu bajya babivuga ibintu byose byabaye digitalize ni ukuvuga ngo ikintu kigezweho ubu ngubu nta nubwo ari ngombwa ko umuntu mubona street hariya ntabwo ari ngombwa ko umuntu mubona ku muhanda hariya ari kwicuruza umuntu ashobora gukora application uzabibona cyane nagiye mbona imbuga nkoranyambaga zimwe na zimwe nk'izitwa za telegram uragenda ugasanga hariho amagurupe y'abantu bakora ako kazi atari uko umusanze hariya ku muhanda ahubwo wowe ariko burya ga groupe ugahita wandikira umuntu ukamubwira uti ndahanaha ubundi rero nk'uko ndi kubivuga ibintu byose biba ari digitalize nabo bagakwiriye kudigitaliza ubuzima bwabo bagafunda nk'izo groupe bikaba ibintu biri digitalize noneho umuntu yanamushaka akamusanga online akamwandikira bagahura atari uko azafata umwanya ngo afate amasaha atanu ategereje umuntu bataziranye byaba byiza ko iyo groupe aka yes abantu bakajya bahamusanga turi kugana ku musozo rero kugira ngo tutange n'inama tujye guhera kuri wowe yes njyewe inama nabaha ubuzima bwo mu isi nta muntu ubuhitamo hari igihe ushobora gusanga wenda umuntu yarabigiyemo kubera ihungabana yahuye naryo yarabigiyemo kubera wenda yagize ikibazo cyo gufatwa nabi mu muryango cyangwa se yarabuze ababyeyi akabona nta yindi shuwa akabijyamo akiri mutoya yes. ariko ikintu nabagiraho inama ni ukwimenya bakirinda kwimenya kuko ibintu byinshi rimwe na rimwe kukubwira ngo hita ubireka biragoye ariko byibuze niba yahuraga n'abagabo batanu ku munsi akagenda agabanya akuraho umwe bijya kugera mu mwaka wose byararangiye bijya kugera umwaka ujya kurangira baragenda abagabo yararangiye ndetse kujya atafata icyemezo ngo bose ahubwo nimba yemeye icyaha avuga ati ejo ndarangiye kereka aho ngaho kereka tuvuze nk'abantu baba babivuyemo bakajya mu gakiza kwita gakiza bakajya gukizwa icyo gihe bashobora kubireka ariko nabyo biragoranye uriya umuntu ashobora kukwemerera ko yabiretse ariko noneho agiye muri bwa buryo nakubwiraga buri digitalize atari bujye street nk'uko wari usanzwe umubona ahubwo azajya ahamagara umuntu gutya akamusanga mu rugo ibyo bakora bakabikora niyo mpamvu rero inama nabagira ngewe niba wenda yahuraga na batanu nabagabanye gahoro gahoro bizagera aho bishire umwe kuri umwe bishire ikindi bashake ibindi bintu bakora ntabwo abantu twese tuzakora ibintu kuko twabyize ushobora gushaka ibintu by'ubudozi ibintu byo gukora inkweto ibintu nyine ibintu bidasaba ko uzabijyamo ngo ufite degree ngo ufite wize amashuri angahe ibyo akaba ari byo bibandaho cyane kandi ndumva byabafasha yes inama nziza cyane Eric aduhaye nanjye inama nababwira bakobwa murimo murigurisha undebe nyabuna undebe umukobwa mwigurisha mugabanye ntabwo izo ari ingeso nziza siko mwebwe icyo mukora mwiyubahe mubona abagabo beza mubona abagabo babakwiriye kuko ari abantu mukobwa aho uri ugende kabisa wirinde ibintu bijyanye n'umwuga w'uburayi abana niyo mubabyariye hano hanze ugasanga umwana afite se ejo ndafite se ntabwo biba bisa neza reka mbabwire mwe mudukurikiye kuri kamera za kurikira TV uri umukobwa iyubahe nibyo Eric atubwiye wiyubahe yes reka tugane ku musozo rero ubwo ngubwo ibyo byose murumvishije
nubutaha tuzazana indi topic ivuga ese abantu babatinganye bajya bakunze kwita amapede ubu ndi byo bimeze gute byabo tuzabaganiraho ndatekerezo za tuzaturi kumwe nubundi nk'ibisanzwe ibigano byose bikurijyenda kuri kurikira TV iri kora conclusion ya murakoze ndumva topic zo zizajya zigenda ziza ndararikira abantu gukurikira channel yacu kurikira TV subscribe bagasharinga content dufite muri comment zanyu mushobora kongeramo ibindi bintu mwumva mushaka ko twazavugaho ni byiza cyane kuri audience mukatubwira icyo mutekereza kandi natwe turahari kugira ngo tubikoreho ni dukorera mwebwe kandi rwose mukomeze kudushyigikira murakoze cyane yes dushimira na bakunda gusenga Joseph Patrick kuri kamera zakurikira TV nawe ni umuntu tutajya dusigasiga kandi n'ibiganiro byo mu mihanda by'abana nyine ba Marine nawe mwana tuzajya tubageraho yewe ya nabo nukubageraho yes turi katabashimire cyane mwakoze kubana natwe kuri kamera zakurikira TV ukora subscribe share comment buriye bibikoze cyane bibisuku kuri channel yacu mwakoze cyane